tumujyana muri sale turamusengera ubwo turi kuvuga imirimo y'Imana hari abantu babwirwa Imana ariko batazi kuko ni ibintu bihari ari ukuri ibindi kuvuga ni ibintu nabonye ni ibintu nahagazeho ntabwo ari undi muntu wantumye ni ibintu nge niboneye n'amaso yanjye Imana irakora dusengera umurwayi dusengera umurwayi yari yarwaye abadayimoni yari umudamu turamusengera dushoje tugiye gusoza amasengesho imyuka mibi iri muri we ivugira muri we iravuga ngo turagiye kuko twacanye umuriro watse umuriro uraka ubundi kereka abantu bataragira ahantu Imana iri gukora Imana iri mikora haleluya byabishye koko byabishye noneho iyo myuka mibi ivugira muri we iravuga ngo turagiye ariko tugiye kumutegera iwe mu rugo tugiye kumutegera iwe mu rugo none turamutsindayo ukuntu yatuzanya ahangaha akaza kutuzana muri uyu muriro kutwicisha twebwe nitugera mu rugo turamutsindayo noneho tugana n'abantu twari turi kuti gusenga turi abantu bageze kuri batatu turabwira ati twemere koko abadayimoni biciye umuntu cyangwa tujye natwe tubatsindeyo ubundi tukiri ahangaha hari ikintu ngomba kubwira abantu badukurikiye amen ikintu ngomba kubwira abantu badukurikiye hari igihe kigera ubundi intambara zose hari igihe kigera umwanzi ukamusanga ahantu ari bikaba ari ngombwa ko wowe ujya ahantu umwanzi ari ibyo rero mu mwuka birakora cyane hari abakristo bamwe bategereza ko satani azabaga bari igitero urabyumva agategereza ko umwana azarwara agategereza ko umugabo azamwirukana ku kazi agategereza ko umugore azamuca inyuma oya reka da we banza ariko icya mbere guma mu rugo urabona ko nkahangi rwose kubera gushugurika n'iki byose ntabwo nari mperutse kubona umwanya wo kwicara ku karago n'umugore n'abana tugasenga ariko ubu ngubu turi kwicara tugasenga n'umwanya tumaze gusenga mu by'ukuri iyo ni inyungu ya mbere ku mukristo umuntu wagize wabashije kuba muri guma mu rugo niba atarapfushije umwanya ubusa akaba yarasenze ndakubwiza ukuri iyo ni inyungu ikomeye cyane ubwo ushatse kuvuga ko bakongeraho guma mu rugo se kugira ngo abantu babone umwanya wo kubonana n'abadamu n'imiryango yabo urakoze mbabura nari mvuze nyine inyungu imwe ariko inyungu zo ni nyinshi mu by'ukuri zaguma mu rugo ariko nanone sinahita mvuga ngo basubizeho guma mu rugo ahubwo hari ikintu leta yacu igomba kureba icya mbere kureba iyi minsi icumi ese koko isize iki mu banyarwanda icya mbere hari uburyo bwo kugira ngo icyorezo kigabanye ubukana ese byagezweho ariyo papasi yaguma mu rugo cyane rwose ese cyagezweho icyo kintu noneho niba bamara gusanga cyaragezweho bashobora no kuvuga ati abantu basubire mu kazi ariko kandi nibasanga nta kintu byahinduye twakomeza nta kibazo bagashyiraho indi minsi nk'ingahe ibyo ntanumva nta kintu bitwaye uyu munsi ugize amahirwe niko bimeze ugize amahirwe yo kuba mu nama y'abaminisitiri wabasaba iki niki wabasaba nk'umuhanuzi nk'ijisho ry'umuhanuzi urabona guma mu rugo bayongeraho ugereranije n'uko ubona ko ibyo aribyo byose nubwo hari ibipfa hari n'ibindi bikira irembo ryera tv irembo ryera tv shuti bakunzi b'irembo ryera turabashuhuje mwese aho muherereye tubifuriza ibihe byiza tubifuriza umugisha w'Imana rero ndagira ngo mukomeze mugubwe neza aho muri abari mu mahanga abari mu Rwanda abari kutwumva n'abandi nyine bari muri lockdown mwese mugubwe neza Imana ibahe umugisha turabibutsa rero kugira ngo bibakundiye mu byemere mu bikore ntacyo biri bugutware ariko kandi ubiganireho n'umutima wawe hanyuma maze mukore subscribe hanyuma ukore na share kandi ndabizi ko uzasangira natwe ingororano zo mu bwami bw'Imana rero nk'uko mubibona ku irembo ryera TV turanyaruka tukabagerera ku bantu bakomeye b'abahanuzi bafite inararibonye bafite ahantu basengeye hazwi bafite ahantu bakoranye n'Imana ndetse bafite ibintu bizwi yuko bakoranye n'Imana koko
hanyuma tukagenda tukababaza nk'ijisho ry'umuhanuzi uyu munsi uko abona ibihe. Rero uyu munsi turaza kuba turi mu nsanganyamatsiko tugiye kuganira ahantu ibihe byiza byo mu masengesho byagiye bibamo, ndetse n'iby'Imana yagiye ivugiramo n'ibitangaza byagiye bihakorerwa. Rero ukomeze udukurikire, utangirane natwe, usozanye natwe iki kiganiro, uraza kumva ibintu birenze ibyo twavuga, kuko hari imisozi turi bivuga twaboneyeho Imana, hari uduce, hari ahandi, hari ibintu twagiye tubona, kuko uyu muhanuzi nasuye umukozi w'Imana ndamuzi cyane, Imana yagiye imukoresha ibitangaza n'ubu kimukoresha. Hanyuma turaza kubaha nimero ze za telefone kugira ngo niwifuza ko agusengera ajye agusengera, aho waba uri mu mahanga, waba uri he hose, azagomeza abafashe kuko nicyo Imana imuhamagari. Ariko tutarakomeza, ndagira ngo abanza bibwire n'amazina ye yose, ubundi ninde, nuwahe cyangwa asengera he. Ego, murakoze cyane. Turabasuhuje abadukurikiye mwese. Imana ibahe umugisha. Amazina ni Mbabazi Henry Alphonse cyangwa se Yezu Nyirimpuhwe. Ese Henry rije ricyari? Izina ry'ubuhanuzi nk'iry'abahanzi? Oya, ni izina ryanjye bwite. Burya riba mu irangamuntu. Riba mu irangamuntu. Ni Mbabazi Alphonse. Ni Mbabazi Henry Alphonse. Henry se bisobanura iki? Bo, kereka tubajije umubyeyi. Niye waduha ubusobanuro bwimbitse? Buriya ngira ngo nawe nk'umuntu wabyaye urabizi ko iyo ugiye kwita umwana izina ntabwo mu biganiraho, nta nubwo umusobanura iki izina risobanura, wowe gusa icyo uvuze nk'umubyeyi ubukizi. Icyakora umuntu agiye kubishaka, kuko Henry ni izina rizwi umuntu yabibona, ariko nta yandi makuru ndifiteho cyane. Nawe ushobora kuba utarakunze kurivuga cyane. Twari twiziye Mbabazi Alphonse, ariko byose ni byiza. Rero abakunzi b'Irembo Ryera, ngira ngo mwatangiye kumubona, twatangiye no kwinjira mu kiganiro, kandi dusengeye buri wese udukurikiye kugira ngo Mwuka w'Imana musura aho ari, imbaraga z'Imana zitangire zigukoreho. Alphonse, umuntu wasenze, wasenze Imana igakora imirimo ikomeye, ni biki wibuka mu masengesho? Mu masengesho nubwo tutari twagereho tuvuga aha naha, ni biki wabonye mu masengesho byigeze bikoreka? Urakoze cyane. Mbere yuko mvuga ngo ibintu nibuka mu masengesho byagiye bikoreka, tubanze tubwire abantu ko amasengesho n'ubuzima, n'ubuzima bwa buri munsi. Nk'uko umuntu avuga ngo afite akazi, afite ibintu akora bimubeshejeho, niko no kubizera amasengesho n'ubuzima. N'ubuzima. Iyo umuntu ari umukristo akaba adasenga, nta buzima aba afite. Cyangwa se ni nko kubona umuntu udafite amaraso. Udafite amaraso ubundi ntabwo aba ariho mu by'ukuri. Rero habaye hariho umuntu uvuga ko asenga, wayakijijwe akavuga ko azi Imana, ariko akaba adafite amasengesho muri we, akaba adasenga, nta buzima aba afite mu bukristo bwe. Icyo rero icyo nashaka kuvuga ngo icya mbere, amasengesho ni ubuzima. Abizera twese duhurira aho dusangiye, bivuga ngo amasengesho abeshaho, abeshaho ikitari kiriho kikabaho. Noneho bya bindi byakorekeye mu masengesho ni imbuto zituruka muri bwa buzima bw'umuntu, muri bwa buzima bw'usenga. Ikivuyemo ni nko gusarura warabibye. Bivuga ngo umukristo udasenga ni ingwingiri. Umukristo udasenga njye ahubwo si mwita ingwingiri, ahubwo na nkuko tumaze kubivuga, nta n'umugabane ariho ubundi buryo, ntabwo ariho umukristo. Ushatse kuvuga ko abadasenga bose bapfuye mu mwuka? Barapfuye, ntabwo bariho. Ubwo turabazura, biragenda dute? Amahirwe nyine, ibintu by'umwuka bitandukanye n'ibintu by'isi. Ahantu hari amahirwe ni uko mu bukristo umuntu aba yarapfuye, kuzuka birashoboka.
birashoboka birashoboka nuvuga ngo umuntu aramutse yitwa umukristo akaba adasenga uyu munsi yumvise kino kiganiro ashobora kongera akazuka akabaho akagira ubuzima amen ariko noneho bikavuga ngo ubwo urashaka kuza kuberekeza kuri ya magufwa yumye yego kuko hari abantu amasengesho amaze gukamuka mu bantu yego bivuga ngo umwuka uraza kuturuka mu mirere bine abantu batangire gutangira bari kuzopiriwa bari kudidiwa bari ku bari kumva imana ivuga bari kumva imana bya bihe rero byawe by'amasengesho wagiye ubamo aho wagiye uhanurira beshi niki kintu ukunda kwibuka bo ikintu cy'ambere nibuka nuko imana ikora iyo kintu nibuka mu byo nagiye mbona hari ukuntu kera tutari twatangira gukura mu buryo bw'umwuka tumenye imana ariko abantu badusengeye cyangwa bayitwigishije twayifata nk'ibintu bisanzwe ariko none twinjiye mu buryo bw'amasengesho mu muhamagaro w'Imana mu gukorera Imana Imana itangiye kudukoresha imirimo n'ibitangaza Imana ishimwe amen nibwo twatangiye kubona ko burya Imana ari kandi kwikora nicyo kintu nibuka cyane ni ugukora kw'Imana mu bantu bayiringira irero ryo nibuka ni byinshi shaka kuvuga bikeya nagiye mbona Imana cyane nagiye mbona Imana cyane icyambere ushobora kwiheraho na hari ibintu nkunda kuvuga nkunda kuvuga ko buriya ntabwo igihe turimo ari cyo kuvuga Imana wumvisha handi oya igihe turimo ni igihe cyo kuvuga Imana ariko Imana we wiboneye ubwawe ukayisobanura nk'umuntu uyize rero mu byo nabonye nge nihereyeho ngira ngo turaziranye kuva kera rwose ngira ngo nabandi bari hano bari kukureba bari mu mahanga nabandi bakunda kuza hano inyarugenge barakuza uyoboye amasengesho barakuza uyoboye kiriya cyumba kandi Imana gukoresheje ibitangaza ndacyakumva icyambere rero ngiye kuvuga nayo nihereyeho ni ukuntu nyinjira muri uyu mujyi wa Kigali Imana yavuganye nanjye Imana ishimwe amen Robita kandi ibintu Imana ivuganye nanjye mpita mbyumva mbyumvishije icyakurikiye mbona igisubizo amen Imana nageze Kigali Imana irambwira ngo nari mvuye nyabugogo niko wageze Kigali utabara turutse hano ku Ruyenzi rwose nubwo nuwaturutse ku Ruyenzi afite ishimwe ariko uwo ku Ruyenzi nubundi atahadateze ngo uvuye rero ahantu muri iki gihugu cyacu ahantu utekereza ko haba ari kure ni hehe nge naturutse ahantu kure muri iki gihugu kugira ngo hashoboka bo ubundi ahantu kure n'ahantu twita habiri nizanya gatariyo ahandi hakaba ahantu bita za Rusizi cyangwa za Rusizi ubwo ni mwaho hantu naho ngaho ni naturutse Rusizi ngewe hanyuma rero ndaje umva ijwi ry'Imana ngeze Kigali njye ubundi naje nje kwiyahura ntabwo naje nje gushaka waje Kigali nk'umuntu wiyahuye ntabwo ari nk'umuntu wiyahuye ahubwo nari niyahuye niyo kintu cyari kizanye urabyumva ntaba nta gupfa rwihuse rushoboka ruri njyewe natekereje gupfa uburyo bubiri icya mbere nari mfite ibibazo nibwa amafaranga yanjye nari mfite ngiye gukoresha noneho mbihuje n'ubuza bw'ubupfubyi numva igishoboka nuko nshobora kwiyahura noneho ndeba kujya mu kiyaga cya Kivu mbona bari bundohore abarobyi nininjiramo abarobyi bari bunkuremo mbona urwo rupfu ntago rwaba ntago rushoboka ntago ruri bukunde numva inama y'umutima inama y'umutima irambwira ngo jya ahantu abantu batakuzi inzara izahagutsinde ntiwimanike mu mugozi ntujye mu modoka ngo ikugonge ahubwo wowe ugende gusa nta kintu ufite inzara yonyine izakwica bibe birarangiye nuko nguko nahagurutse hanyuma rero umutima urambwira uti ahantu abantu batakuzi ni Kigali ni Kigali ariko mu by'ukuri Kigali turabizi ko abantu abenshi barahakira ntabwo bahapfira mu by'ukuri ariko umutima warambwiye ati wowe nugera i Kigali icya mbere ntabwo uhazi icya kabiri nta muntu umwe uhari ukuzi ubwo nta muntu uzakugaburira nta kintu ufite ngende inzara izahagutsinda bibe birarangiye nuko rero naje hanyuma rero ndaza nje kwiyahura ngeze Kigali urumva ntabwo inzara uyu munsi umwe ntabwo yakwica umunsi nimugoroba mba ninjana ngiye gusaba ahantu ho kuryama kugira ngo ncumbike ijwi rirambwira ngo injira naho ngaho
utangira kuvuga na ntangira kumva ijwi umera nka Yakobo ubundi ubabaro wumva mu ijwi ry'Imana ubundi muri urwo rugendo muri urwo rugendo ijwi rya mbere numvishije ijwi rya mbere numvishije n'ahantu nagiye gucumbika rirambira ngo sohoka aha kabiri rirambira ngo injira naho ngaho ndagenda ndinjira hanyuma mpageze ba micumbi babanje kuri inyima ariko bigezo bumva ijwi ry'Imana nabo buriya hari umuririmbyi yavuze ngo Imana igendana natwe ku manywa na nijoro ntabwo isinzira amen ntabwo igira gute ntisinzira niho ahantu ubundi Imana itandukanye n'abandi bantu bose bitwa ko bashobora kuba barinda bafite ibyo barinda yarinda gahuga na Aburahamu ubwe Imana yamurindishije inyama z'igicaniro arangije agira gute arasinzira ariko Imana yo ntabwo igisinzira amen hanyuma rero mba ndinjiye nsabye icumbi bararimpaye bamaze kurimpa mpabaye imyaka ine imyaka ine irashira mpari ncumbitse urumva nyuma y'imyaka ine nibwo Imana yampogurukije ambwiye ati none icyo nakuzaniye muri Kigali kirageze igihe kirageze cyo kugira ngo nkorere nuko nkorera haguruka ugende nuko nahagurutse ubwo rero icyambere nari mvuze ukuntu nabonye imirimo y'Imana nicyo ngicyo mpaguruka nkaza nkumva ijwi ry'Imana ibintu Imana ivuze ikabisohoza yarambwiye ngo icyo muzaniye Kigali no kugira ngo unkorere ariko narebe Kigali nkabura ntibishoboka ariko Imana yarabisohoje icya kabiri rero twabanye n'Imana n'ubu dukikomeje kubana nayo dusenga Imana dukora umurimo wayo mu buryo butandukanye ikintu cya kabiri nabonye cyantangaje twigeze kuba turi gusengera umurwayi amen hariya Inyarugenge ari kwa gatatu tumujyana muri sare turamusengera ubwo turi kuvuga imirimo y'Imana hari abantu babwirwa Imana ariko batazi kuko n'ibintu bihari ari ukuri ibindi kuvuga ni ibintu nabonye ni ibintu nahagazeho ntabwo ari undi muntu wantumye ni ibintu niboneye n'amaso yanjye Imana irakora dusengera umurwayi yarwaye abadayimoni yari umudamu turamusengera dushoje tugiye gusoza amasengesho imyuka mibi iri muri we ivugira muri we iravuga ngo turagiye kuko twari twacanye nk'umuriro watse umuriro uraka ubundi kereka abantu bataragira ahantu Imana iri gukora Imana iri mikora haleluya byabishye koko noneho iyo myuka mibi ivugira muri we iravuga ngo turagiye ariko tugiye kumutegera iwe mu rugo noneho turamutsindayo ukuntu yatuzanye ahangaha akaza kutuzana muri uyu muriro kutwicisha twebwe nitugera mu rugo turamutsindayo noneho tugana n'abantu twari turi gukati gusenga turi abantu bageze kuri batatu turabwira ati twemere koko abadayimoni biciye umuntu cyangwa tujye natwe tubatsindeyo ubundi tukiri aha ngaha ikintu ngomba kubwira abantu badukurikiye amen ikintu ngomba kubwira abantu badukurikiye hari igihe kigera ubundi intambara zose hari igihe kigera umwanzi ukamusanga ahantu ari bikaba ari ngombwa ko wowe ujya ahantu umwanzi ari ibyo rero mu mwuka birakora cyane hari abakristo bamwe bategereza ko satani azabaga bari igitero urabyumva agategereza ko umwana azarwara agategereza ko umugabo azamwirukana ku kazi agategereza ko umugore azamuca inyuma oya reka da we banza ugabe satani higitero ataraza labitango urumva umugabo higitero mbere yuko aza ni nabyo bikora kurenza ko we aza mugahanganira iwawe mugahangana mu byo ukora wowe tegura nk'umurwanyi kuko twe turi abasirikari ba Kristo hanyuma wowe tegura nk'umurwanyi wa Kristo ugende mu birindiro bya Satani hanyuma umusangeyo umutere niko kumutsinda neza ukamutsinda buherehere abakristo b'ubwoba Satani atamenya aho mbere yati sinajya kubwira ubundi mu by'ukuri ndagukunze cyane ubundi abakristo b'ubwoba ntabwo washobora gutsinda urugamba kuko ubundi uzasome mu mategeko y'intambara Imana iha Abisirayeli amategeko y'intambara yarababwiye ngo icya mbere ntabwo ugomba gukukira umutima umwanzi wawe urabyumva icya kabiri ntabwo ugomba kumuha iki ibitugu umuvandimwe wese satani aguteye iwawe rero satani yaguteye iwawe hari igihe agukubita ukagenda umwerekeje ibitugu urabyumva rero igishoboka ni uko umusanga ahantu hari ukamukubitirayo hanyuma rero turavuga tutereka tugende ntabwo tugomba kureka umuntu wacu satani amwishimire ngo amwicire hariya twatanze umwanya ungana gutyo umunsi wose turi gusenga
turabyemeranwa tukibivuga gutyo haboneka umuntu ufite imodoka aravuga ati nange ndabatwara nange ndabatwara tujye gushotora tugende ubundi hari ubutife twajyaga tugira abagize imodoka buri cya cyumba twajyaga dusengera ariko ajyaga kuwa kane nijoro nuwo ngo rega ariko akigerayo akigera buruza bucyuba yahita agasinzira tukavuka guhagura tubyuka twashoboye nuwo nguwo twagiraga ishaka ariko imana yari aha nari imana imuhimigisha urumva arangije rero aravuga ati ndabajyana icyambere yari azi ko imana ikorana natwe buriya hari ibintu ubundi abantu ntibakamere nka nyamurya nino yumvishe ibintu umukristo avuga biba biraryoshye mu matwi urabyumva arangije aravuga ati ubwo ugiye nanjye kanze tugende ariko bageze mu isayo gahinda gasaza ngo umugabo yahise agira gute ahindukiye aragaruka kuko ntago ibintu yagiyemo ntago yari azi ibintu agiyemo ibyo ari byo ariko icyo nakundiye uwo mugabo yari azi neza ko imana ikorana natwe nicyo kintu yari azi aravuga ati aba bantu ningumana nabo nange nzagabana umugisha w'imana urumva njye ndisinzirira iyo ngeze aho bari gusenga ndaryama nkisinzirira urumva sinzi nange gukubita abadayimoni ngo bagende ariko nange nintwara abatumisha ntibishoboka urumva arangije rero umugabo aravuga ati tugende adushyira mu modoka turagenda twari abantu batatu turagenda tugeze Nyamirambo kurya nyuma dukubitana n'umugabo w'uwo mugore aradusuhuza turaganira n'umugore aramubwira ati nyine uredi aburyo abademoni wari bamaze kugenda bagiye gutegera mu rugo urabyumva noneho turaganira turaba n'abashyitsi baje kudusura umugabo arabyumva amaze kubyumva hanyuma mbona ko agize ikibazo agira ubwoba amaze kugira ubwoba ahita atubwira ati ndaje ngiye kureba umuntu hirya hano ati ndaje ati mbajyane abwira umugore ati bajyane ati ndabasanga mu rugo kumbi burya yari ahise dupfunyuka agiye tukigera mu rugo tukihagira ya myuka mibi y'abadayimoni bari muri uwo mudamu barongera baravuga ati ubungubu tuhise twigira mu mugabo we urumva ati ubu aka kanya duhise twigira mu mugabo we tugiye kumuteza uruzerero hanyuma nimurambirwa mukagenda turagaruka urumva ndashaka ko tuvuga imirimo y'imana ni bya bihe turi kuvuga ni bya bihe urumva ubundi ntukabe uri umukristo utagira bya bihe urabyumva kuko burya niyo satana kugabye igitero hari igihe ukora mu mvumba ibitsemo bya bihe irimo ya mateka urumva bya bihe ukavuga uti bya bihe ariko nabonye imana hanyuma abadayimoni nyine ubwo baragiye nyine bigera muri uwo mugabo umugore arongera aricara tuza tubona abaye muzima noneho dusenze tubona umugore koko yakize ariko ibyo abadayimoni bavuze twumva ko bagiye kubikora mbwira abo twari kumwe nabwira nti se urabona twari turi kuri cyanga tujye gushaka uwo mugabo tujye kumushaka se muramenya ajya he nk'umushakira yagiye he tukatugende tugeze ku irembo ntazari ziriho icyo gihe zari ziriho ariko wumva umugabo ntayo yari afite kuko yari umusinzi yari umuntu unywera agacupa nta telefone yari afite hanyuma twari Nyamirambo hariya kurya nyuma tubaza abaturanyi ikintu nakundiye imana yari yazanye n'abantu bo guhamya ibyo bintu bo kubireba ngo babihamye babyitegereza aho n'imirimo y'imana kandi kiriya gice uzi ko abantu bagikoreramo nta n'ubwo bemera imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo baba bazi ko ari ibintu biri aho ngaho gusa batazi ko Yesu akora koko nibo Yesu yazanye baraza baradushungera tubabaza rero niba bazi uwo mugabo aratubwira ati turamuzi bati se ubundi akunda kunywera hehe ataba yibereye ruguru hariya muri zandaya ntuze hariya ati nimujya kumushaka ntabwo mumubura ubwo turagiye baturangiye ahantu habiri tujya ahambere turamubura tujya aha kabiri tugeze aha kabiri turahamusanga ariko yicaye neza atuje nk'umuntu udafite ikibazo kandi ikintu cyantangaje icyerekezo yaciyemo tutagiye duhuye agiye ntabwo ari cyo cyerekezo twamusanzemo yari yahinduye hanyuma turamuhamagara ngo naze kumva yari mu kabari ntabwo twese twinjiramo nyine twamutumye ati mubwire uriya mugabo aze ko turi kumushaka twajyanye n'umuntu umuzi neza kuko mvuga ko tumubonye rimwe ntabwo twahita tumumenya tujyana n'umuntu umuzi w'umuturanyi bati dore nguriya aho yicaye ari kunywa tubwire umuntu ati genda umubwire ati aze hano tumubwire adukubise amaso wahita tumenya atubonye aratubwira ati hoya ati nimugende ati ikibazo ufitanye namwe ni ikihe ati nimugende nyine atubwira nabi hanyuma
ndagenda ndinjira noneho ndavuga nti mu izina rya Yesu ndagutegetse ngwino ni nuko namubwiye ntago namukoze nabwe ni mu izina rya Yesu ndagutegetse ngwino umva yahise ahaguruka ako kanya araza turagenda tukihagira mugera mu rugo tujya mu rugo tumujyana mu rugo tukihagira ngiye kubona mbona umuriro uratse umva ariko gukorana na Kristo ni ibintu byiza cyane nta kintu kizakorana n'Imana gukorana n'Imana ni ibintu bya mbere tugiye kora tubona abantu arimo ni baravumbutse bafasha umugore bafasha umugabo batera hejuru bashwanyagura ibintu byose biraho ngo bikubita hasi ati muradushaka hiki bashwanyaguza ibintu byose babona amarido benda nyine kurwana muradushaka iki giye mwahereye turasenga tubanza twatura twohereza imbaraga zituma nyine iyo myuka bibi ituza ikareka ibintu by'imirwano tubona bireme ndavuga ngo twari kumwe n'Imana imbona nkubone live kabisa hanyuma turasenga noneho turi gusenga mbaza ndavuga ne daimoni ikintu gituma utagenda mu rugo wicariye ni igiki Imana ishimwe niyo kintu nahise mbaza daimoni ikintu kigutuma utagenda kiri mu rugo wicariye twakwirukanye ku rusengero ntiwagenda tuzana ahanga none wanze kugenda tubwire ikintu wicariye aravuga ati mfite intebe hano hari intebe ya kinyarwanda badutongereyeho ati niyo twicariye ahanga bavuze gutyo dusabe no rugo uburenganzira bwo gushaka ibintu kuko twarayibabajije baratubwira ati ntayihari ati nta ntebe ihari ya kinyarwanda badashaka kubivuga noneho baduhakaniye turabwira tuti muduhe uburenganzira tureke iyo ntebe ntayihari baratubwira ati nta kibazo urumva yari inzu y'ibyuma bitatu na saro ikindi twari twumva twuzuye imbaraga z'umwuka w'Imana umwuka ari gukora tuba turagiye intebe turayishatse ibyo byose turabizenguruka turabihetura intebe turayibura bagenzi ni twari turi kuri barambwiye bati abademoni bari kuturushya reka twitahire ndabwira nti ngewe ahantu iyi ntebe irahari ndi kumva intebe ihari mureke tuyishaka tuyibone irahari kuko ibyo ukuntu twagiye dusenga urugendo twakoze twumwe n'Imana murabona ko Imana agomeje kutuyobora kandi ko hari ikintu Imana ishaka ko tugira gute tugeraho none rero intebe ikatuyishaka urayishakiye hose twahageze icyumba cy'ababyeyi twakigezemo icy'abana twashyigezemo hano mu cyabashyitsi twahageze no muri iyo ntebe sirahaganaye ndabwira nti mureke tuyishaka sinzi ukuntu nkivuga gutyo nagiye mu cyumba cy'abana nkuraho matera n'isaso ndaterura ngiye kubona mbona ukuguru kumwe ku gitanda bagukubiyeho bafata intebe y'ikinyarwanda urayizi ukuntu imeze bayiterekeshaho igitanda neza nicyo yari yicayeho intebe mbanda yibonye intebe narayizanye nyimara kuyizanyeje muri saro uri muri saro baba ya umva daimoni rashye intebe nyimara kuyizana ibyo biye n'ubu ngubu ndikumva nongeye nkabisubiramo aka kanya numva mirimo n'ubu ndangije intebe nyimara kuyigeza muri saro aba daimoni bahise bayagara barayagara bavuze induru ndavuga ni ubu nta rindi sengesho mpaka iyi ntebe imanje kuyitwika intebe itarashya ndabindi intebe tuba turayisohoye tuyijyana hanze tusabye peteroli tugura peteroli litiro tumenyeho ntiyashya intebe turayicana yanga gushya dutira ishoka urabyumva yaremeye aho byari kwemera yaremeye turayasa tubona iremeye tuyihindura imyasa turangije tufata ya peteroli tugenda tumena hejuru turasumwambi turacana intebe yaratse imaze gukongoka umugabo n'umugore bikubita hasi barakira tubona bararambije bariruhutse baravuga ati ahuye tubona bararuhutse bamaze kuruhuka rero ikintu cyakurikiyeho abasilamu bose bari bahuruye bari aho ngaho badugose bari kureba Yesu tuvuga niba akora bareba niba Yesu wacu akora noneho turabwira tuti mwamubonye Yesu imirimo akora bati twayibonye haleluya baravuga ati amen timuzamura ibiganza ati amin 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 tujyana ahantu hose mbere tubona noneho Kristo yamaze kujya gute kuba yabafashe neza neza turabwira ati abantu bashaka kwizera umwami Yesu nibaze hano tubasengere ubwo tuvuga abarwayi bari bamaze gukira ari bazima bari gushima n'abavuga ati Imana yakoze ibintu n'ibitangaza twasengeye abasilamu muri uwo mugoroba abantu barihana baratura barakizwa bizera umwami Yesu ibyo rero ni ibintu twabonye mu nzira y'amasengesho mu gukorana n'Imana iyo ni imirimo y'Imana twabonye twagiye tubona myinshi cyane ku buryo uyu mwanya umbwiye ngo Imana ntihari nakubwira ntiho yavuga vuga ibindi kuko iyo twiboneye tukayikozaho imitwe y'intoki zacu tukayibona urumva niyo twe tuvuga Imana ikora imirimo aho rero ubwo buryo ko ari bubiri nkubwiye ni ibintu nabonye binkora ku mutima igihe cyose ko Imana yacu twiringiye ni inyamaboko ni Imana ikora dufite n'ibindi byinshi
dufite nibindi byinshi ndabizi cyane ko wasengiye ku misozi itandukanye za kizabonwa kanyarira mu rupfu ndetse na zamo kigali habaga ubuvumo mu bigikunda uzitwara mu biti haramo kigali hari twara mu biti hari imana ikora imirimo y'ibitaga wasenye imana katubwira ati njya hamwaje niho ntuye ngiye na ushobora kwibagirwa Yorodani Nyarugenge ariko bamaze kwisenya nta yindi irimo hari yaho rya Yorodani irahara ariko ntago imeze nka yaye ntago yemwe gusengerwamo ubundi dega ubundi ibihe buriya ari ibintu ari ibintu ushaka kubwira Spirie buriya hari ibintu abantu bakwiye kumenya umuntu areka imvura ikigwa wabyumva umuntu areka imvura ikigwa imvura yihise nuza nibivomesho nta kintu uzabona buriya kiragihe cya kiriya Yorodani nyine cyari kirya burya abantu baguma kukibyaza umusaruro urabyumva urumva ukurikije ukuntu yari yubatse uburyo bwo kwigeramo bwari bworoshye bitarukanye n'inyubakire y'ubu ngumu mu nsengero zihari uko mu nsengero rwacu rwari ruteye kirya gihe rumwe rwa kera kugeramo byari ibintu ubona ko nyine wajyaga mu rushya iterane kikabera neza ubundi ukicara ukavuruta kimwe n'aya mavuta gusa kereka niba ufite wenda ihishuri ukavuga uti hari insengero ngiye kubaka gushaka kugashaka injenyeri wenda agashaka ukuntu iyo nyaka twakira buriya buryo njye ntabwo nabura muri Yorodani nk'irya iryo yabereyemo ibintu amavuta yabagamo harya twicaragamo irindwi tukicaramo umunani tugashyiramo itatu tugakubita hariya mbo ikintu n'abantu badukurikiye bagomba kumenya njyewe cyangwa Spirie w'uyu munsi cyangwa njyewe Alphonse w'uyu munsi uhita wibuka byabyo byo muri Yorodani niho twavomye niho twavomye nuvuga ngo rero uyu munsi hari ibindi bintu Imana igenda irema bishyashya nabyo tuzavuga mu gihe kizaza kuko urumva ntago Imana iduhaye ijambo rirangira n'iyi myaka turimo iduhaye ijambo rihoraho niyo mpamvu muri Kristo Yesu tugenda twunguka uko bwije n'uko bukeye Kristo akagenda duha ibintu bishya byo kujya gute byo kuvuga yagiye adukorera ibintu bikomeye cyane ariko biriya bihe byo muri Yorodani niyo byaduhinduye abo turi bo twebwe uyu munsi wa none kuba uri umukozi w'Imana ku rwego uyu munsi wa none ni hariya wabivomye utaza kuba hariya ngo inzara ihakurire wahamagarira Imana mu by'ukuri Imana yakoze imirimo n'ibitangaza ntabwo nakubwira ukuntu buriya twebwe hariya Imana yigeze kuzana abazungu hariya twashyizemo umuziki turi mu bamwe kuri kompasiyo harya urabyumva noneho abazungu bumvise umuryango wa gitari baraza bamaze kuza ubwo ninjye wagomba kwiyaminira nkavuga kongereza gakeya nyine urumva navomaga hariya kuri etemu urabyumva ndakavuga nyine nkajya nkasobanura nkavuga nti what was citizenship urumva kumva ntibari kubyumva ati what your nationality mbese ntagerageza nyine nkabishyiramo neza abo tudusengana muri ntihakorewe akavuga ati turumva ukizi neza urumva ariko abazungu bagiye kugera mbona bakoze mu ikofi barambitse ku meza batanga ituro urumva rero ibintu byose Imana ibikora kubw'impamvu nicyo kintu abantu bakwiye kumenya Imana niguha umwanya wo gusenga uzasenge Imana niguha umwanya wo gusenga uwo mwanya ntuzagupfira ubusa uzasenge burya hari ikintu Imana ibashaka gukora uko byagenda abantu basenga kuko bageze mu bibazo bagasenga ibintu babona ko byabagoye ubwo twabita iki bakora amakosa abantu basenga bamaze kugera mu bibazo batewe bimwe twavugaga kare mu by'ukuri ibyo ngibyo uvuga ngo umuntu agiye gusenga yamaze guterwa biriya ni uburangare icya mbere ni uburangare ikindi ni amatakirangoye twatange tuvuga ngo gusenga ni ubuzima rero buriya bajya bavuga mu kinyarwanda ngo kwirinda urupfu wapfa ngo aho kugira ngo umuntu yivuze yakwirinda burya iyo turi gusenga tuba turi kwirinda ibitero bya satani noneho rero iyo byamaze kuza ni nko kubona umuntu babwiye ngo irinde sida ntagire uburyo bwo kuyirinda yarangiza ahubwo akajya kwivuza sida yageze gute yamaze kumugeraho nibyo rwose kandi Imana yagiye ikora imirimo ikomeye igeze nk'ijisho ry'umuhanuzi ibiguma gahunda yaguma mu rugo ni igihe nyungu yazanye ku bantu batuye nk'abanyarwanda cyangwa se n'abakristo muri rusange ni izihe nyungu ubona zajemo urakoze cyane
bo inyungu zo zirimo byo ntabwo zabura kuba zirimo inyungu ariko icya mbere guma mu rugo urabona ko nkahangi rwose kubera gushugurika n'iki byose yego ntabwo nari mperutse kubona umwanya wo kwicara ku karago n'umugore n'abana tugasenga ariko ubu ngubu turi kwicara tugasenga n'umuhanya tumaze gusenga mu by'ukuri iyo ni inyungu ya mbere ku mukristo umuntu wagize wabashije kuba muri guba mu rugo niba atarapfushije umwanya ubusa akaba yarasenze ndakubwiza ukuri iyo ni inyungu ikomeye cyane ubwo ushatse kuvuga ko bakongeraho guma mu rugo se kugira ngo abantu babone umwanya wo kubonana n'abadamu n'imiryango yabo urakoze mbabara nari mvuze nyine inyungu imwe ariko inyungu zo ni nyinshi mu by'ukuri zaguma mu rugo ariko nanone sinahita mvuga ngo basubizeho guma mu rugo ahubwo hari ikintu leta yacu igomba kureba icya mbere kureba iyi minsi 10 ese koko isize iki mu banyarwanda icya mbere hari uburyo bwo kugira ngo icyorezo kigabanye ubukana ese byagezweho ariyo papasi yaguma mu rugo cyane rwose ese cyagezweho icyo kintu niyo niba mara gusanga cyaragezweho bashobora no kuvuga ati abantu basubire mu kazi ariko kandi nibasanga nta kintu byahinduye twakomeza nta kibazo bagashyiraho indi minsi nk'ingahe ibyo ntanumva nta kintu bitwaye uyu munsi ugize amahirwe niko bimeze ugize amahirwe iyo kuba mu nama y'abaminisitiri wabasaba iki niki wabasaba nk'umuhanuzi nk'ijisho ry'umuhanuzi urabona guma mu rugo bayongeraho ugereranije nuko ubona ko ibyo aribyo byose nubwo hari ibipfa hari n'ibindi bikira njyewe icyo nasaba numva nagisaba isi yose kuko korona ntabwo ari ikibazo si y'abanyarwanda bonyine ni ikibazo cy'isi yose ubwo rero keretse mbonye amahirwe yo kubona aba bagabo bakomeye bafatira isi ibyemezo tukabonana cyangwa se ijwi ryanjye rikabageraho kumva ikintu navuze nabasaba ko badushyiraho uburyo bwo kwegerana kugira ngo turebe ikibazo gihari ese hari ikintu imana idushakaho cyangwa nta kintu imana idushaka ariko byanze bikunze numva gihari noneho tubonye gihari rero twashaka abantu basobanukiwe mu bintu by'iyobokamana bakatubwira n'umurongo turi bunyuremo kugira ngo tubashe gucogoza iyi korona ariko ba bandi bakuri iyi si bayifatira ibyemezo akaba ari babishyira mu ruhande none gusoma bibiliya cyane n'amasengesho menshi bishobora gusubizayo korona cyangwa icyiza ni uko twakwambara udupfukamunwa tugakaraba intoki tukagira gute ubibona ute nk'umuhanuzi ukomeye mbo ntabwo mbo ibyo ni byo gukaraba intoki no kwambara udupfukamunwa ni ibintu nyine abantu bavuga ati nibyo bishoboka ariko gusenga nk'uko nacyo wari ukivuzemo buriya gusenga iyi si tunze abantu benshi basenga rero twaranasenze kandi n'ubu turacyasenga ariko aho tugeze ahangaha birasaba ko dutekereza dukubahiriza amabwiriza ya muganga soya si nicyo gusa iyo nindakuka n'utabyemera we agomba kuyubahiriza ni itegeko kuyubahiriza ariko noneho hamwe no kumenya ikindi kintu kirenze icyo isi dutekerereza twari dukwiye kwicara tukareba ikibazo gihari ni ikihe noneho twamara kubona gihari kuko urumva ko twebwe uruhande rwo mu mwuka tubibona wasanga atari ku ruhande rw'isi rubibona noneho rero twebwe icyo nshaka kuvuga uruhande rwo mu mwuka twabona ko hari ikintu imana ishaka tukabwira ba bagabo ba bandi bafite mu nshingano gushyira mu bikorwa izi ngamba icyo imana ishaka kuko bariya ni uko bukomeye imana yabakoresha kandi ibintu bikagenda neza noneho ibyo tubabwiye nk'abantu b'imana nk'abahanuzi tukababwira tuti imana irashaka ko hakorwa iki ngiki noneho nabo bagafata umwanzuro bagategeka ba bayoboke b'isi yose kugira ngo ibyo bintu bishyirwe hehe bishyirwe mu bikorwa none se buriya ubona korona ni imana yayizanye cyangwa ni satani bo hari ikintu ntekereza buriya ikintu ntekereza njye ikintu nzi neza imana si ubwa mbere ihana abantu si n'ubwa mbere satani nawe ashaka kwigirizaho nkana abantu iyo satani ashatse kugira nabi abantu ntabwo imana iri hariya ngo irebere imana ihari nk'umutabazi nk'umukiza igatabara abantu bakagubwa neza ikindi cya kabiri ni imana nayo iyo ubonye abantu bishyize hejuru cyangwa batashaka kuyumva mu bintu ikoresha kugira ngo abantu bayumve harimo ibyorezo harimo n'ibindi n'inzara ni byinshi imana ifite byinshi ikoresha rero niyo mpamvu navuze ngo habeho kwicara
turasaba tumenye ese koko ni imana cyangwa ni satani kuko ntekereza ko ari imana amasengesho dusenga yaba yari ari satani amasengesho dusenga yaba yarukanye satani kuko icyo ijambo ry'imana ridusaba n'ukurwanya satani none isezerano satani afite nawe ryo kwirukanka agahunga numva rero kugira ngo isatani ahunge nuko ujya mu masengesho ariko yari imana bisanga abantu bongere bicare baganire barebe aho byapfiriye bongere bakora iki imana ikindi kandi bora tubihaye n'umwanya imana yadusanga ariko urumva twebwe bamwe babihumwa nkuru nkanje mvuze ngo hari ikintu mishuriwe cyatuma korona igenda ishira ntago babagabo navuze bayobora isi ntago bahita babyumva kuko ntibanze urumva nubwo byabageraho babanza kubaza ati umuntu ninde yize hehe agira gute ariko birasaba ngo abantu bohe nabo boroshye twamenye ikibazo cyose ahantu turi kwerekera urabona mu by'ukuri kuko abantu benshi ari kuvuga ati nk'abadamu barishimye kuguma mu rugo yatumye abagabo baboneka mbega abadamu muri rusange n'abana leta izajya inyuzamo ishyiremo kaguma mu rugo nibura rimwe mu mwaka nubwo korona yagenda ahubwo biriya numva abaturage noneho bakwicara bakareba niba hari ikintu guma mu rugo yabamariye nabo ubwabo nk'umuryango bakihiyabo urumva mu by'ukuri nkanjye mbwiye umugore wanjye n'abana bitwihaye guma mu rugo y'ibyumweru bibiri numva nta kintu byaba bitwaye mu by'ukuri kuko leta yo n'ubundi ntabwo hari igihe no kugira ngo abantu bagume mu rugo hari iby'abaturage babahomba na leta nayo hari iby'ibihomba ariko noneho nk'umuntu ufite ukuntu ameze abonye ko guma mu rugo hari ikintu yamumariye nta kintu bitwaye cyane cyane rwose urumva guma mu rugo n'ubundi irakorwa ahubwo nuko ikintu twebwe tutari tuzi nuko iyo icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri ishoboka ariko nk'iminsi ibiri twari tuyigira ariko noneho nk'umuryango mvuze nishyizeho iyi minsi icumi ngafata umuryango twe twaba mu rugo byasigaye hari ikintu byubatse mu muryango wanjye Yesu abaha umugisha nibyo tukiganira nyine amen arakoze cyane niki wakwigisha abakozi b'imana ugize amahirwe yo kuba guteranyiriza nko kuri stade wabigisha iki nabigisha ibintu bibiri ariko bananyumve neza si uko ndi umwigisha ubarenze ahubwo twakunganirana muri ya mboni y'umuhanuzi nk'uko twatangiye tubivuga iki rero nabigisha kubwira abakristo ukuntu bakwiye kubaho mu buzima bwa gikristo ariko buhangana n'impinduka z'ibihe mu bijyanye no kubika ibyanditswe byera kubika amasengesho nababwira ko igihe cyose bigisha umukristo ko igihe cyose abonye uburyo akwiye gusenga amasengesho ataragira umumaro noneho gusa ari nayo asevinga kuko amasengesho arabikika amasengesho arabikika ntabwo abura urabyumva amasengesho kuko hari amasengesho twebwe tubona akoze ibitangaza uyu munsi azana igisubizo uyu munsi wa none kandi twarasenze mu myaka 15 ishize wari uzi ko byarangiye ariko wajya kubona cya kintu wasengeye kera ukabona gisohoye uyu munsi wa none uvuga ngo amasengesho ni ikintu kibikika nabwira abakozi b'imana kwigisha abakristo abo bayoboye gukora sevingi y'amasengesho hanyuma ikindi kintu cya kabiri nabigisha ko urabona hari igihe twagiye tubaho ariko twumva ko niyo ntanasenga nanarya cyangwa se nabaho nkumva kirisita yamanura umugati mu ijoro akawunyoherereza nkawufata rero ntabwo hari igihe bidashoboka nk'uyu munsi wa none abantu bakeneye umugati ni benshi si uko imana itabona icyereza abantu bose ariko ni imana ikoresha abantu kuvuga ngo muri make wabwira abakozi imana bakigisha inyigisho ebyiri ko abantu bagira sevingi mu mitima yabo yego none ikindi cya kabiri bakigisha abantu gukora nicyo nshaka kuvuga bagakora bagakoresha amaboko yabo bakava muri ya mitekerereze ya kera yo kumva yuko imana yaca inzira n'ahandi kuko buriya hari igihe umuntu yakwizera yuko imana izaca inzira ahandi
kuri spirien urugero ariko na spirien afite imitekerezo yuko imana izacinzira muri Alphonse noneho reba rero utekereza ko utari bukore imana ko izagutabara inyuze muri jewe nanye ngatekereza ko ntari bukore ko imana izantabara inyuze muri wowe urumva mu byukuri nta kintu twabona nge nawe ariko ni dukora ntago bizabuza imana gukora kandi natwe tuzagira umumaro n'isiza idukeneye na izatubona reka tugushimire ambabazi Alphonse imbabazi Alphonse numuhanuzi ukomeye hanyuma uwakwifuza ko muvugana yaguhamagara kuyihe nimero inimero zirahari birumvikana ni 078 25 82 25 21 98 Yesu abaho umugisha mwadusengera imana imana ibahezagire urakoze imana yacu turagushimiye kuko uri imana igira neza wabanye natwe muri uyu mwanya w'ikiganiro watugiriye neza haleluya twumvishe gukora kwawe mu kiganiro tugiranye n'umukozi wawe twumvishe bya bihe bya kera twibuka ukuntu wabanye natwe kandi nuko ukomeje kutugira neza tubona ko isi ifite umugisha kuko dufite ibintu byinshi twabonanye imana yacu turasenze kugira ngo rero abantu bakurikije iki kiganiro n'abazacyumva bose kugira ngo bazahabwe umugisha ku bwacyo kandi umuntu wese uri bucyumve haleluya imbaraga z'imana zurukire kubana nawe imana imwe gutekereza mu buryo bwiza butuma abona igisubizo giturutse ku Uwiteka ubumugisha irembo ryera TV ubumugisha abakozi bayo ubagire neza kandi wa imana yacu ugumize kubagura muri byose ndagushimika ko byumvishe cyore cyo cy'Imana mu izina rya Yesu amen.